ibibazo twifuza ko batunganiraho ibitekerezo ni ibikurikira amakuru arebana n'imiterere y'umutekano imbere mu gihugu no mu karere u Rwanda ruherereyemo icya kabiri ni amakuru ku birego birego u Rwanda gushyigikira umutwe w'ama 23 mu rwego rwa gisirikare ikibazo cya kane ni amakuru ku byemezo byafashwe mu rwego rwa International Conference on the Great Lakes Region birebana n'amahoro n'umutekano mu karere n'ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo byemezo aka kane ni mu rwego rw'ubwuzuzanye inteko ishinga amategeko yakunganira ite guverinoma nyakubahwa president w'inteko ishinga amategeko nyakubahwa president wa sena banyakubahwa ba vice president banyakubahwa ba senateri n'abadepite turabashimira kuba mwaduhaye umwanya kugira ngo tuganire iki kibazo cyane cyane bishingiye ko namwe mwifuza kugira uruhare mu kugira ngo kibe cyakemuka ku bibazo ngomba gusubiza ndaza kugerageza kubisubiza ariko nasobanura kugira ngo birusheho kumvikana ku bijyanye n'umutekano muri rusange mu karere no mu gihugu cyacu umuntu yavuga ku mutekano muri rusange umeze neza nta kibazo usibye iki kibazo cy'umwihariko tuvuga hakurya cyo muri Congo muri aka karere u Rwanda ruri mu muryango wa East African Community ugizwe n'ibihugu bitanu Kenya Tanzania Uganda u Rwanda n'u Burundi bibanye neza cyane bibanye neza hari byinshi dukorana mu rwego rw'ingabo ari ubufatanye mu kwigisha ari defense and security protocol defense protocol dufitanye ari ibikorwa byinshi cyane na military joint exercises tugenda dukora ibi bihugu bitanu rero bigize umuryango wa East African Community bihagaze neza nta kibazo ku kibazo kijyanye na DRC aricyo twibandaho uyu munsi hari ikibazo gishingiye ku kibazo kiri muri DRC ubwayo bwite ariko kikitirirwa u Rwanda umuntu aha yavuga ko nubwo hari icyo kibazo kitirirwa u Rwanda n'amahanga ndetse na DRC ariko ntabwo amayira afunzwe hagati y'u Rwanda na DRC kuba baganira icyo kibazo cyangwa batanga umusanzu twatanga umusanzu kugira ngo nacyo gikemuke nk'uko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mutwerana bivuze nanjye ndaza kubisubiraho kuri iki kibazo cy'umwihariko cy'umutwe wa M23 cyitwirirwa u Rwanda natangira mvuga ko icya mbere nta ruhare na rumwe u Rwanda cyangwa se ingabo z'u Rwanda zageze mu gushinga uwo mutwe cyangwa se kugira ngo uwo mutwe ubeho nta ruhare na rumwe ingabo z'u Rwanda zageze cyangwa se u Rwanda rwageze kugira ngo uwo mutwe ukomeze kubaho icyo ni ikibazo nicyo tugomba guheraho ikibazo kikaza kuba kubera iki ni impamvu ki zituruka he kugira ngo umutwe ukomeze kwitirirwa u Rwanda abakomeza kwitirira u Rwanda icyo kibazo cy'umutwe wa 23 harimo ibice byinshi cyane harimo ibihugu by'i Burayi harimo inzego bikoresha cyangwa imitwe bikoresha nka UN Group of Experts imiryango itegamiye kuri leta nka Human Rights Watch umuryango ingabo za Loni zitwa MONUSCO ziba hakurya hariya bishingiye ku nyungu zabo bwite nk'uko Minister wa Foreign Affairs yabivuze ndagira ngo nsubire ku mateka y'iki kibazo nerekana n'impamvu u Rwanda rudakwiye kwitirirwa kiriya kibazo bane ko badepite bane ko basenateri muribuka ko mu 2009 u Rwanda rwafashe intambwe ya mbere rugarura umubano
na DRC igihe twafatanyaga ingabo tugahuza ingabo mu kiswe umoja wetu tugafatanya gufatirira mitwe yose yarwanyaga guverinoma ya Kongo ariyo yitwaga CNDP harimo na za Pareco n'izindi groupe zigeze muri 10 za Mayimayi tukazifata tukazivanga mu ngabo za Kongo zikahinduka ingabo za Kongo icyo gikorwa niba mwibuka neza cyari igikorwa cy'ingirakamaro kubera ko hagarutse umubano hagati y'u Rwanda na Kongo ambasade zirafungurwa ba perezida barahura habigoma habikinshasa ni Kigali hano ibintu bigenda neza ariko mwibuke ko aya mahanga tuvuga aba bose basakuza bavuga ko u Rwanda ruri mu gihugu cya Kongo nta numwe wigeze ashima icyo gikorwa utarakinenze yaranumye araceceka icyo ni ikigaragaza ibyaba binihisha inyuma y'ibi birego turegwa uyu munsi igikorwa nk'icyo kiza nta wigeze akidushimira cyangwa se yumva ko ari igikorwa cy'ingirakamaro kuva icyo gihe muri defense na security u Rwanda na Congo byakoranye neza cyane kuko icyo gihe amayira yarafungutse yo kugira ngo u Rwanda cyangwa ingabo z'u Rwanda zikorane neza Congo kugira ngo duhashye FDLR aricyo kibazo shingiro cy'umutekano muke kiba muri aka karere cyane cyane hagati y'u Rwanda na Congo kuva 2009 twakoreye operation ya umoja wetu ku rwego rw'ingabo na security hamaze kuba inama zirenze kugeza ku 2012 hamaze kuba inama zirenze 15 hagati ya institutions za defense n'iza security zigera ku bintu bifatika bikurikira ubwo ndavuga mbere y'iki kibazo cya M23 mbere yuko gitangira nyuma y'2009 twashyizeho hagati yacu na Congo umutwe witwa Joint Intelligence Team urwego ruhuriweho n'abantu biperereza hagati y'u Rwanda na Congo rukorera igoma rukajya ruhana makuru ku bintu byose byazana umutekano muke hagati y'u Rwanda na Congo ruhana makuru ku buryo interahamwe FDLR zigerageza guhungabanya umutekano urwo rwego rwagumye igoma kuva 2009 kugera uyu munsi ntabwo rwigeze ruvayo rukorana na guverinoma ya Congo sinibaza ko abantu bashobora gukorana muri urwo rwego rw'iperereza bari hamwe bashobora gutera abandi cyangwa ngo babagirire nabi ni ibintu bitumvikana hari ibintu abatanga ibirego bose birengagiza bikwiye gusesengurwa uru rwego rwa Joint Intelligence Team ni urwo rwaje kubakirwaho mu 2011 mu kwezi kwa 9 mu nama ya defense na security yabereye Kigali hano igize ibihugu bigize umuryango w'ibiyaga bigari 11 twagura iyi team ya intelligence ijyamo n'ibyo bihugu byose yitwa intelligence fusion cell iyo intelligence fusion cell iracyari igoma irahakorera no muri bibazo byose irahari ishinzwe gukusanya makuru ajyanye n'ibibazo by'umutekano iri mu bihugu 11 iyo joint intelligence fusion cell ntabwo irigera irego u Rwanda kandi ari ishinzwe gushaka makuru hashyizweho mu bwumvikane bwacu na guverinoma ya Congo umutwe y'abasirikare bihariye yitwa special forces abasirikare 250 b'u Rwanda n'abasirikare bangana nabo ba Congo barajyana bajya muri Congo barahakorera kuva 2011 bagumayo bahashya FDLR ku buryo akarere barimo karucuru umutekano waragarutse
bigaragarira buri muntu wese n'aya mahanga na MONUSCO ihari barabibonaga ko umutekano wagarutse hariye. M23 yatangiye abo basirikare bacu ba Special Force bavanze n'abakongo bavana muri defense imwe babana. Twarezwe ko dufasha M23 tubana n'abasirikare ba Kongo muri ako karere ka Rucuro dufatanya kurwanya FDLR. Abo basirikare baje kuvayo mubizi byaragaragaye ngira ngo mu kwezi kwa munani nibwo bavuyeyo kumugaragara. Ibibazo bimaze kuba byinshi, birego bimaze kuba byinshi, dusanga ntacyo bimaze kugumayo. Bavayo baherekejwe banazana n'ingabo za Kongo bafatanyaga, batandukanira hariya ku mupaka, baraherekezwa n'ingabo za Kongo zibageza ku mupaka zibasezeraho. Ntabwo waburwana n'igihugu ngo mujye mu bikorwa bimeze gutyo. Ibyo byose ni ibintu tugomba kuzirikana no gusobanukirwa. Kuva icyo gihe 2009 kugeza 2012, aho ibirego bitangiriye M23 itangiye, haje kujyaho umutwe twise Joint Verification Mechanism ugamije kureba hagati y'u Rwanda na Kongo ese ibyo birego bishingiye hehe. Uwo mutwe wabaye muri Kongo muri ibi bihe byose M23 irwanira hariya n'uburacyahari. Uwo mutwe waje kubakirwaho wongerwamo abandi bagize uyu muryango w'ibihugu 11 w'akarere k'ibiyaga bigari. Ibihugu 11 nabo bazanamo abandi, tuyita expanded joint verification mechanism. Barahari. Joint verification mechanism ishinzwe kureba ibibazo aho bituruka. Ntabwo joint verification mechanism irimo ibihugu 11 harimo n'u Rwanda na Congo n'ibihugu byose 11, ntabwo urigera urego Rwanda n'umunsi n'umwe muri raporo utanga. Ubwo tugomba kumenya izo raporo zituruka he, zica he, zishingiye he. Ndagira ngo noneho by'umwihariko musobanure uko iyi M23 yatangiye n'uruhare defense na security nk'ingabo twagize mu kugira ngo dufashe bagenzi bacu b'abanyekongo kugira ngo iki kibazo kirangire kitagombye kuba intambara nk'uko yagenze. Itariki 5 z'ukwa kabiri muri uyu mwaka w'2012, Leta ya Kongo yohereje hano mu Rwanda intumwa zo kugira ngo tubafashe mu bibazo bafite bibareba bibera muri Kongo y'Uburasirazuba. Ntabwo umuntu yaza kugusaba ubufasha anakubwira ko afite ikibazo ngo nyuma ahindukire akwitirire ko ari wowe wateye ikibazo. Ntabwo umuntu yaza kugusaba ubufasha ngo umufashe mu kibazo afite atagufitiye icyizere. Uko icyo cyizere gihindukamo ibirego ni ikibazo umuntu agomba kwibaza. Itariki 5 baje batubwira ko bafite ikibazo. Batubwiraga ko bafite ikibazo cy'uko bashaka gukura abasirikare babo bari muri FARDC mu ngabo z'igihugu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo bakure muri Kivu babajyane mu maprovinsi yandi ya Kongo. Icya kabiri, batubwiye ko bafite ikibazo cy'amahanga abasaba gufata no gufunga muri ICC umujenerali wabo witwa Bosco Ntaganda. Tubabaza uburyo bashaka ko tubafashamo. Ese dufate Ntaganda tuze tumufate ku ngufu? Ese abasirikare mukura muri Kivu murashaka ngo tubafashe iki muri logistique? Se batoya bati dushingiye ku bushuti, dushingiye ku mateka dufitanye, haba mu bibazo haba mu byiza,
dore na umoja wetu 2009 mwaradufashije muvanga CNDP kandi abasirikare bakomoka muri CNDP mufitanye n'ubuvandimwe natwe turabavandimwe twese turumvikana turakorana bishingiye no kuri za mekanizmu nababwembere twashyizeho bati turumva tutabikora twenyine tudafite inkunga yanyu tuti murashaka ko tubikora gute tuti mugende mu byikweho muzaze mutubwire itariki 30 z'ukwa gatatu 2012 baragaruka bati noneho twabyizeho turashaka ko dufata bamwe muri bariya ba ofisiye dushaka bayobora abandi tukabazana Rubavu tukagadera nabo tukabumvisha ko bagomba kwemera kuva muri Kivu bakajya ahandi bati uruhare rwanyu dukeneye kuko tuziranye arimwe ari twe aribo twakoranye muri izi gahunda zose z'umutekano wenda n'umwongera hujwe ryanyu barabumva tuti nta kibazo tuti mushyireho itariki bashyizeho itariki tariki 8 z'ukwa kane 2012 bazana abo ba ofisiye bazana Colonel Sultan Makenga ubone general ko twumva bazana Colonel Zimurinda bazana Colonel Foste Muhindo na baza bari hamwe bambukana umupaka tubakira bari hamwe no witwa Colonel Jean-Claude Yave no witwa Karev ukuriye sécurité no witwa Colonel Diuro nabandi baraza barambukana umupaka turabakira tubaho umwanya baraganira hagati yabo bamaze kuganira hagati yabo twebwe tubagira inama mu byo baganiriye twasanze harimo ubwumvikane bukeya ndetse bushyira mu gushyamirana tubagira inama ko badakwiye gukoresha imbaraga ahubwo inama tubagiriye yo kuganira no gukemura ibibazo bitararenga inkombe bakumvikana uruhande rumwe rwabo bahoze muri CNDP basabaga ko bafite ibibazo bumvikanyeho na guverinoma bitakemutse ko badashobora kwemera kwimuka kuva muri Kivu bavuga muri bike make ndavuga muri make bavuga impunzi zabo zimaze imyaka irenze 10 zidataha kubera umutekano muke uba muri Kivu bati ntitwasiga imiryango yacu mu buhungiro ngo tujye mu yandi ma province urundi rugero rukomeye batanze bavuze ko batizeye uko bafatwa niho nitotezwa nihohoterwa mu ngabo bavanze nabo za Kongo bati na hano muri Kivu aho tuvangiye baratuvangura muratuvangura ntimutwemera bati n'urugero abasirikare 50 ngo babahaye mu 2010 ngo bibe urugero barebe ko bajya ahandi ngo badiproinze ahantu hitwa Dungu mu majyaruguru ya Kongo abo basirikare barayo bagezeyo iryo joro bose barapfa guverinoma ngo ntigeze ikora nkete ntigeze itanga raporo impamvu abo basirikare bishwe bati ntidushobora kuva muri Kivu tubona ibibazo bikomeye tubagira inama tuti rero nimukoreshe inzara yo kumvikana tubereka impungenge z'inzira yo kurwana no gukoresha ingufu gukura bari abasirikare hari tubereka ko ari ibintu bidashoboka tubereka ko natwe impungenge dufite icyo gihe twavuze ko tudashyikira intambara ko tutayemera nk'inzira yo gukemura ibibazo tubereka inzira yo kumvikana tunemera ko tubafasha muri iyo nzira yo kumvikana kugeza igihe cyaho abasirikare wenda bazemerera bakagenda bakajya mu yandi ma province ariko hatabayeho ibibazo by'intambara tubereka impungenge twari dufite zuko iyo bagiye mu ntambara hagati yabo ubyungukiramo FDLR tuti twebwe twari tumaze gutera intambwe hagati y'u Rwanda na Congo nyuma yaho CNDP ivangiye muri guverinoma pareko n'izindi mayimayi hari uburyo bwagiye nk'ubwo nababwiye bwa joint intelligence bwa special forces ikorana ku buryo nta kindi twari dukeneye muri Congo atari icyo kuko interest zacu muri Congo ni umutekano nta kindi nta yindi interest rero twari dufite yuko haba intambara hagati
yabo bitwe mu 23 na Kongo kandi hari mekanizmu zikemura ikibazo cyacu ahubwo iyo ntambara ikaza ije kubyangiza tubereka uburyo iyo barwanye muri Kongo y'uburasirazuba FDR ari ibyungukiramo kuko irakoreshwa yinjizwa mu mirwano ikabona intwaro nkuko ndi bubisobanure namwe nkuko mubyumva ubu ngubu ne nayo yabyungukiyemo icyo gihe inama twabagiriye tariki 8 z'ukwa kane ntabwo yakurikijwe bukeye bwaho imirwano yaratangiye imirwano itangiye ntabwo twarekeye aho nka defense na security gukorana n'abanyekongo hari inama nyinshi zagiye ziba itariki 2 z'ukwa gatanu inama ya ba chef d'état major bombi yabereye Rubavu itariki 3 z'ukwa gatanu inama ya ba ministri b'ingabo yabereye Rubavu itariki 12 z'ukwa gatanu inama ya ba ministri b'ingabo yarongeye ibera Rubavu muri iyi nama y'itariki 12 z'ukwa gatanu guverinoma ya Kongo yadusabaga ikintu kimwe yaradusabye iti dore M23 irakomeye irakomeza igira imbaraga ni mureke twongere tujyane muri Kongo nkuko twajyanyemo 2009 tugakimugakadufasha gukemura ikibazo cya CNDP munafata nkunda ni mureke twongere tujyanemo duhere runyoni turabwira tuti se twebwe ahubwo twajyana muri Kongo duhera amasise ahari FDRL kuki mushaka ko buri gihe tuzahora duhera aho mufite ikibazo cyane iki kigomba kumvikana neza nta kuntu umuntu yaza kugusaba ngo ugende umukemurire ikibazo mu buryo bw'intambara ngo yongere akurege ko ari wowe ufashe iyo ntambara